yarariye mama uwese sister twahuriye hafi y'urugo kwa Kazungu uriya se yararangiye mwana reka ntabwo uzi ko ngiye nkora hejuru cyane se napfuye iki se byagenze bite singana amafoto yose byagenze bite se mwana reka nahise mubwira ko mukunda kandi umukobwa ntabwo ugeze anindira ngiye se mbwira yuko nanjye nkunda serious ahubwo se wa wundi waba wewe nibyo byanyigeze nanjye tumeze neza kabisa turacata ntari azi se kugira ryashe cyangwa kanya twe twahanye rendez-vous ko turi buvuye kurangiye mu kanya saa 10 n'indi zo kujyayo sure ahubwo ndumva nabanza ngagira mu rugo kumva hano hari icyo kintu gusa ndabona n'akawifi wifi ndayikoresheje vuba ibintu ndabona abagenzi n'ibyo ngiye kureba cyangwa ari abayita mbona biza kugera ntari kabisa kuri mu kanya ngiye tugiye guhura hano ruguru ari reka mbe musize Seko mwana mwese mwabaye busy. Se wowe byo mbura birangije. Ndabisoje ko mama binanye sajya aho ninge umukozi wanyu. Nese utari umukozi wese. Jese tumukozi hano nge bavuze ko nshinzwe ubukozi. Ahubwo se mumeze mu. Tumeze neza. Ko naraye numva uvugira kuri telefone nawe wabonye shirira. Namugira, namufite yita. Ubu nawe ufite shira. Kandi ubwo ni babahungu bose nirwa mbona bazirira hose. Reka. Umva n'umusore w'igitangaza. Kuko Kristo. Arahunga nameze neza. Ako se biri seriye ko? Reka. Gerara nakundana n'uriya muntu. Kubera iki? Rero nuko niba ari ikiye dakora niba ari iki. Cyambere nuko ama amafaranga gusa ikemura utubazo twanjye. Nayo byo kuvuga ngo gukundana na bikareka. Mwana umuntu afite abana baretse bari kumwe nawe. Birasa n'abapanga cyane. Abenzi. Kandi ari yambwiye uraza kujya kumureba none sinze kuzomba herekeza reka ngiye najyana nawe ukora tujyana hehe rama amahoro twigendere okay sha nanjye reka nzi ndaje nzi kwigira ko Sireko abusanga bwugabanyije ari abakobwa twumva twigisha nta mwana ndamwemera iyo mugeze kumva marayika amayi ahubwo turimo turatinda ubu ndakeka zigiye kugira ndebe neza zirabura itanu twihute ehe pfa kubimenya ahantu muri reka nze mbibwire papa Namuna kubyara nabiwe akubwo bose batatu bambere ibirumbu koko yawe kandi ni nkweru rwagwa ni hahandi papa bazi ko Sandra na Divine bari kumwe n'abahungu hano haruguru ndo mbavuga unyumva sha Sandra na Divine bari hano haruguru icyo nijye kubakwereka reka bari mu biki bari kumwe n'abahungu mvuga ni mwana ugeze utibashe kibara umunani kuko bayi bose bari haruguru buse ko gushaka urabona amaherezo yanyu zaba bari mu biki so ngaho ese ubwo papa uri kumva Sandra na Divine bari kumwe n'abahungu bari mu biki Shatse kuvuga ko bari gukina iby'abana sinako ibyo bakuru bari mu rukundo hano haruguru uki tugenda unyerekesha tugende njye kubakwereka tugende tugende amaguru sha ko imyaka zimaje kunembana nanjye zibaje
Eheko ntabyo ndimo ndibonera ta. Ako se dadi, uri kuvuga ngo ndababeshyera singaba ari. Ibyo biro ndi kureba sha. Kavuna mutwe. ariko nansabukana ngiye turaserera nansabukana Basha. Makungo namwe. Vuba muruko. Tujye musobanura ibyo mwemwe n'abamuko. Muzi